Muraho neza, uyu munsi tugiye kuvuga kuri clove. Ni uturungo duto abantu benshi bakoresha mu cyayi no mu mafunguro, ariko ntibamenye ko ivura indwara nyinshi cyane, harimo nk'indwara z'igifu, harimo kurinda kanseri, harimo kurinda umuvuduko ukabije w'amaraso n'izindi tugiye kurebera hamwe. Noneho iyi clove hari uburyo ikoreshwamo ku buryo kugira ngo igire umumaro, ahubwo ikaba yahinduka ikibazo bitewe n'uburyo ki wayikoresheje nabi. Muri iyi video turi burebe uburyo ki wayikoresha kugira ngo irusheho kuba iy'umumaro kuri wowe. Tunareba byinshi ifasha umubiri, indwara yavura, indwara yarinda, byose turebere hamwe uko wakwirinda ukoresheje kino kirungo bita cloves. Ntucikwe. Iyi clove ni uturungo tujya gusa nk'uduti twumye dukomoka ku giti cyitwa clove tree. Dukunda gukoreshwa mu mafunguro, tugakoreshwa mu cyayi, tugakoreshwa nk'ikirungo, noneho n'abakunda kuvura bakoresheje ibimera ni akarungo bakunze gukoresha cyane mu buvuzi kubera ko nk'uko tugiye kubibona ivura indwara zigiye zitandukanye. Mbere y'uko njya ku ndwara yavura, hari akantu nshaka ko ubanza kumenya. Buriya cloves ntabwo ari nziza ko wazikoresha uzivanze wenda n'icyayi cy'amata, kubera ko amata ni kimwe mu bintu byongera acide mu gifu. Nubwo abantu benshi bajya bagira ngo amata avura igifu, ahubwo aragitera mu buryo ki utapfa guhita umenya, kubera ko igihe cyose urwaye igifu noneho ukanywa amata, amata rero icyo agenda aragenda ako kanya agahita acecekesha bwa bubabare wari ufite, ariko nyuma y'iminota mikeya noneho agahita akora icyo bita acide mu gifu, ikaza kukuzahaza nyuma kuruta uko wari kuba utayakoresheje ahubwo ugakoresha ibindi. Rero na cloves rero icyo ishinzwe, nk'uko turi bubone muri izi ndwara, harimo kuvura igifu. Kwa kuvura igifu rero ni uko yo igabanya acide mu gifu, kandi igihe acide yabaye nyinshi mu gifu nyine biteza ibibazo bigiye bitandukanye. Rero niyo mpamvu atari byiza kuba wayivanga n'amata, kubera ko niba ugiye kuyivanga n'amata kandi igiye kuvura igifu, amata yo arahindukira ahubwo akakuzuriza acide mu gifu cyawe. Simvuze ko amata ubwayo ari mabi, ahubwo igihe urwaye igifu kuba wayakoresha nk'umuti rwose ujye umenya ko atari byo. Niba utarebye ikiganiro twakoze ubushize, uze kujyaho twavuze ku bitera igifu, nabyo uraza kubisangamo, kubera ko iyo wamaze kugera ku rwego rwo kurwara ntabwo ari byiza ko ukoresha ibintu byakongerera uburwayi, ahubwo urabigabanya ukazabisubiraho nyuma waramaze gukira. Ibintu 15 cloves ifashamo cyangwa se indwara yavura ikanarinda. Iya mbere ni uko cloves ivura ububabare bw'amenyo. Kuyihekenya cyangwa kuyishyira mu menyo bigabanya ububabare n'indwara zo mu kanwa. Iya kabiri ni uko irwanya umwuka mubi mu kanwa, ifasha mu gukuraho bad breath kubera bagiteri. Gatatu, ifasha igifu kugogora neza, kubera ko cloves igabanya gaze, ikagabanya kubyimba no kuribwa mu nda. Kane, irwanya indwara zo mu mara, ifite ubushobozi bwo kwica bagiteri mbi. Iya gatanu ni uko ifasha mu nkorora n'ibicurane. Icyayi cya cloves gisukura igituza kigasigara kimeze neza. Iya gatandatu ni uko izamura ubudahangarwa bw'umubiri, immunity, umubiri ugashobora kwirinda indwara. Karindwi, ifasha mu ndwara z'uruhu, amavuta yarwanya uduheri n'udukoko two ku ruhu. Umunani, igabanya ububabare bw'imikaya n'ingingo iyo ikoreshejwe nk'amavuta cyangwa se massage. Icyenda, ni uko ifasha mu kurwanya stress n'ihungabana, impumuro yayo ituma ubwonko butuza. 10, ifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso iyo ikoreshejwe mu rugero. 11, irinda indwara z'amenyo n'ishinya, kwa kundi nk'amaraso ajya ava mu ishinya, cloves nayo arabikemura ugasigara nabwo umeze neza, ayo maraso atakiva ahubwo ugakira. 12, ni uko ifasha mu isuku ku myanya myibarukiro y'abadamu iyo ikoreshejwe mu cyayi cyoroheje igihe atari kenshi cyane. 13, ifasha mu kwica parasite zo mu nda, ikoreshwa mu buvuzi buri naturelle. 14, ifasha mu kurwanya umunaniro ukabije, kubera ko ituma umubiri ugarura umubiri nyine ukagarura imbaraga. 15, ari nayo ya nyuma kuko ni nyinshi, ariko izi nizo tubonye. zikomeye cyane ishobora kuba yakora, kuko ibyo ikora byo ni byinshi. Iya 15 rero ni uko ifasha mu kwirinda kanseri zimwe na zimwe kubera antioxidant yayo yifitemo. Iyo ikoreshejwe neza aba ari umuti mwiza w'ubwirinzi bwa kanseri. Nyuma yo kubona rero indwara cloves yavura, hari n'ingaruka za clove. Nubwo clove ari nziza, ntigomba kurenga ngo umuntu nyine akoreshe nyinshi cyane. Kuyikoresha cyane bishobora kubabaza igifu. Amavuta ya cloves ntabwo ari byiza kuba wayisiga utayavanze n'andi mavuta. Noneho ikindi kandi, ku bagore batwite ntabwo ari byiza gukoresha cloves cyane, ahubwo mbere y'uko ayikoresha byakabaye byiza agishije inama muganga, noneho akaba ari we umuha uburyo ki agomba kujya ayikoreshamo. Hari ibintu rero ukwiriye kwirinda kuvanga n'iyi clove, harimo nk'imiti igabanya amaraso, kubera ko clove nayo igabanya amaraso. Rero iyo ubivanze byongera ibyago byo kuva amaraso menshi. Ikindi ni ukuba wayivanga n'imiti igabanya isukari mu maraso, diabetes drugs. Ibi nabyo kubivanga n'iyi miti ntabwo ari byiza, kuko bishobora gutuma isukari igabanuka cyane. Ikindi ni kuba wayikoresha cyane kandi ukoresha n'amayoga menshi. Inzoga nyinshi nazo ntabwo biba ari byiza, kubera ko kuvanga clove n'inzoga bishobora kwangiza umwijima no gutera igifu, igifu kikarakara cyane. Nanone gukoresha ikawa nyinshi cyangwa n'ibindi binyobwa birimo kafeyine rwose nabyo si byiza. Clove irakaze, kubivanga n'ikawa nyinshi bishobora gutera acidity cyangwa heartburn, ni uruhu rw'igifu nyine kuba rwagenda rukaba rubi cyane, rukarakara, rukamera nabi cyane. Ikindi nanone ni ibirungo bikaze cyane nk'urusenda rwinshi, piripiri. Ibyo nabyo si byiza rwose kuba nabyo wabikoresha ubivanze, kubera ko byatuma uribwa cyane mu gifu, bikongera gaze nyinshi mu gifu, noneho ugasanga igifu cyajeho udusebe imbere mu gifu, kandi ibyo ngibyo nabyo ntabwo biba ari ibintu bisa neza, bishobora kuba byagutera n'ibibazo bitandukanye. Akandi kantu utayivanga nayo ni amavuta ya clove. Yo twayavuzeho ko ushobora kwisiga nko ku mubiri gusa ari yonyine akakubabura, cyangwa mu kuyarya. Ahubwo icyiza ugerageza kugira ibindi uyavanga nayo, ariko utayakoresheje yonyine. Noneho ku bagore batwite n'abonsa nabo, nabyo nabivuzeho, ni uko ari ikindi cyitonderwa, kubera ko ino clove nyinshi ishobora gutera ibibazo by'imisemburo. Rero bakwiriye kuyikoresha gake gakeya. Uko rero wayikoresha: ikoreshwa mu cyayi. Ushobora gufata nk'amazi ashyushye ugashyiramo uduti tubiri cyangwa dutatu, noneho ukajya uyanywa. Icyo gihe irakora, igakora biriya byose twagiye tubona. Ubundi buryo ni uburyo ikoreshwamo nk'amavuta, ariko ayo mavuta nk'uko twabibonye biba byiza nko mu kuyisiga uyisize wayavanze n'andi, cyangwa se mu bundi buryo, ariko ukayakoresha mu rugero rutari runini, ukayakoresha mu rugero rutoya. Clove cyane cyane ikora nyine nko ku mazi ashyushye cyangwa mu cyayi, aho naho kuyihuza n'amata, cyane cyane niba ufite ikibazo cy'igifu, byo rwose ntabwo ari byiza, uzabyirinde. Igihe cyose uzi ko ufite ikibazo cy'igifu, uyifata ukayihuza n'amata byagutera izindi ngaruka nyinshi cyane nk'uko twabibonye. Noneho hari ibintu wahuza na clove bikagenda bikabyara umuti, bigakora nk'urukuta rw'ubwirinzi kuri wowe. Icya mbere ushobora kuba wabihuza nayo kikagukorera umuti cyane, ufashe clove ukavangamo teyi cyangwa se romarin, hariya uba ukoze ikintu gikomeye cyane, uba wivuye indwara nyinshi, harimo ziriya twavuze, harimo n'izindi twavuze ku kiganiro cy'iyi romarin. Noneho bikagenda bigahuriza hamwe bikagufasha. Ku bantu babuze nk'ibitotsi, cyangwa se wa muntu ujya gusinzira agatangira gushiguka, agatangira kurotaguza ibintu utamenya uko bimeze, iyo rwose wafashe icyayi kivanzemo aya moko abiri, clove na romarin, uba ukoze umuti ukomeye cyane w'ibitotsi, uba ukoze umuti cyane wo kongerera imbaraga ubwonko ku muntu wibagiwe cyane cyangwa ukunda kwibagirwa cyane, ku muntu ukunda guhura n'ikibazo cyo kuba adafata vuba. Ibyo bintu biragenda bigakemuka, ubundi ubwonko bugasubira kuri gahunda, wajya kuryama ukaruhuka neza, wajya kubyuka ukabyukira igihe, mbese ugasanga ni ibintu biri kuri gahunda neza. Ni nyinshi, ni nyinshi, muze kujya kureba ku kiganiro cya teyi, nacyo twagikozeho. Nabyo hari indwara nyinshi nyinshi cyane twavuze teyi yavura. Ikindi cya kabiri wahuza na clove ni Ibyo bita mudarasini. Mudarasini nayo ni nziza, iyo wayihuje na clove nabyo aba ari umuti mwiza cyane. Ikindi nabwo ushobora kuba wayihuza nayo ni nk'indimu. Indimu nayo ni sawa. Kuba wayihuza n'ubuki nabyo ni byiza. Kuba washyiramo ginger, ginger ni tangawizi, nabyo ibyo byose ni ibintu wahuza nayo na clove, ibintu bikagenda neza cyane muri wowe. Rero clove ni ingenzi ku buzima, ariko nk'uko twabibonye, ikintu cyose kirengeje urugero kigira ingaruka. Irinde kuyihuza n'ibintu byatuma ikwangiza kugira ngo igufashe, kandi uyikoreshe mu rugero. Niba wungukiye muri iyi video, kanda subscribe, kande like, unasangiza abandi. Komeza gukurikira ibiganiro ku nama z'ubuzima, kwivurisha ibimera n'ubumenyi bufatika. Murakoze.